Yabyaye parike yayo nta sitade rigira, nta kiniki rera yacyurara. None ibinyonzi mbona ibigenzi bibyibushye, ndaje ndabikatira. Ikigenzi kibyibushye nicara ku igare ryanjye, amarere yashiramo. Igare ryanjye ni na rishasha rirayacura. Kawunga ntabwo irabura, ndayizana. Icyo nzi cyo mbwira umwana wanjye asigaye ateretse amazi ku ziko. Mimi! Karame! Zana ako gakoni n'ako gacuma, ngende ndebe ko umunsi twarara turiye. Kose papa yagiye ngo ugiye gushaka amafaranga. Azane ndebe. Nsamye ukura urwagwa ngo ujye, nta kigenzi kiranesha umutwe ngo ngewe Jya gushiramo ngo kiri akariro. kunca makeya. Akira. Ku gakoni. Umva nkubwire ibintu urakora. Umva nkubwire ibintu urakora. Fatira safuriya yacu nini, ya yindi uzi nini, ya yindi twatetsemo wabatijwe. Ufatira hano usi y'ibishyimbo ushiremo. Wuzuzemo amazi, ucanire, ucanire. Kuri rwari urwagwa umva ko bagira ngo Ucanire? Ucanire. Ubona nanjye ngiye guhiga amafaranga. Ibyo nibishe nyine wumvishe bihiye, uterure ushushe amazi ya kawunga. Ako se papa, inusu y'ibishyimbo nashyiramo amazi? Ushyiremo ikidomoro cy'amazi. Akadabyo nukumva bishoboka. Kugira bitubuke nyine, no tuzi ngo twa dushimo twatumarira iki. Nindangiza njye gushusha amazi. Ucanire, ucanire, kandi ubirebe ayo mazi gatashiye nako bitakeka. Nincanira cyane arakeka, ahubwo wowe uze kubanguka. Uraba nubona uri kubireba bagenzi nyine. Ubanguke vuba vuba. Ngo igihe umuntu nyine abuze, uze kundebe nubona ninze wumvishe biri gupfunyuruka nyine nka kwa kundi. Ubanguka undebe. Nose ubwo papa, mu isosi nta mudiriganye twashiramo? Ah, ibyo bintu maze kubihaga. Nta kibazo, noneho uze kugira Wowe akazi ukora ibyo kawe. ngibyo, ufata inusu ushiremo ya safuriya utacyohejemo uko wabatijwe, wuzuzemo amazi. Ndabyumva. Birebe bitaburira mu ziko. Neza. Reka ngende mwana wa nandatinda, ndabize ndayacuza. Uze kugira akazi keza. Uyu munsi turajya, ntabwo turaburara nka cya gihe. Wapi, ntabwo. Ntabwo turaburara nka ejo, turajya. Reka ngende pe, ndebe ko ndabona umugenzi. Imana ndindi bigenzi by'ibigore byaga biremeye, byaga ni umufuka wa sima ntwaye. Uyu munsi ndayacura, nta kintu kiransarana n'inywere ya kwagwa kwanjye nyacyo. Kame mparitse hano ku isitade mbategereze. Tujye ku isitade ubundi mbategereze, ndeba abagenzi mbategereze kuko inywera urwagwa rwanjye. We munyonzi, wantwara ukangeza ku kinywana? Ku isoko. Umva rero, urama 1000, ubona kubonye ufite ibiro. 1000? Uranaremeye. 1000 kandi ari mu musozi. Oya, wowe ufite ungana nk'umufuka w'amasaka. Ubu Kandi gutwariraga 1000 wowe nari nzi wumva ko uraremeye. ndafata akagare ngeze hariya mu kibaya, none hano mu musozi. Twarabyoroheye. Kandi ndikubona uri no gusoma akayoga, ubu ntabwo Oya, ngende uranyura hasi. umusaza, iri gare ni mpuzamahanga, ubu no muri Kongo nakugezayo iri ngiri. Oya, ndaguha 200 tugende. Iri ryitwa international. International. Mpuzamahanga. Ahantu hose nakugeza, no muri Kongo iri n'abapolisi n'abarihagarikaga nk'uko uzi imbere hano. Oya da, tugende ngeze ku isoko, ndaguha 200. Aya yo ni makeya. None ushaka angahe? 200 uzi ko nyatwariraga umuntu ntumye nk'akantu hariya hepfo. None se hariya ku isoko ni kure? Kandi ubona nakubonye ufite ibiro, wambaye inkweto, cyane kandi gutwara izo nkweto. None se inkweto wazikuye? wowe nazo wambaye? Nzi ndabona ntwaye igare ariko. Aya da, tuntwara tugende. Ntabwo se urasomaga ngo usome? Oo. Ah, mbona Ibyo ni iby'abasaza. Kane n'akabasaza, ubundi ntawanywa hoho. Watumutse. Iby'abasaza. Watumutse. Akuramo icyo 1000. Oya, ndaguha 500 nkuririze Kandi tugende. nakubonye uremeye. Oya, haremera umupfu rega. Oya, oya, mvuze ngo ni upfu naba nkututse, ariko ni nka None ariko se ntabwo uvuze uri ngo umuntu. ndaremeye? Oya, ndi kugereranya n'umufuka wa masaka ntwaraga bamaga 1000, kandi mubaga mungana neza, kuresha kubyibuha ni nkabyo neza pe. Ngaho tugende untware, nareba indayaguha. Urayemeye? Aya, nakwishobora, uraremeye da, nzajya ayandi. None se Dushake tuburare, amazi twashuhije barashirira amayandi, dushake tuburare. Nubwo wanza kuntwara. Kome neza. Kangenda, wenda ndafata igare ku muhanda. Wowe uraremeye dasinge, urabona ndisaziye, nongeye ntwara ikintu kiremeye nka gutya. None se Oya. uba waje mu muhanda utabishoboye? Oya, mwana we, oya, ndi umusaza. Sawa rero, ko nigendere. Genda urahura n'ikindi kinyonzi cy'igisore wenda. Ko se ukura mugenzi mwanze, turajya iki noneho? Akakugira mpfuye umunsi napfa ejo. Oya, reka ntegereze abandi. Si uko muzehe ko yatinze, amazi akaba yakamye yaheze, sindamubona. Nijya kumushaka ku muhanda ari muremurera, uje kumushaka sikagenda ndamubonana. Ego komana, papa wambwiye ko ukiri aha ngaha se, ntabwo nabyemera. Nzi ko ugeze Nyabugogo, nabwo wabonye abagenzi uragaruka. Kujya kundeba hano Amazi habaye iki? yaketse, ndujyaneka ayandi ngo ntuje kukureba. Niba ari izi nzoga, nanjye ndi kumva nataye umutwe, ariko siko ndi kumva Ese ubundi guhari. Papa wagiye kunyonga ufite igicuma zinga, urabona Mwana, amafaranga. urwagwa rwanyenda rusiga mu rugo. Ngabibaze ko tugiye kongera tukabona. Utarunyweye zirambe baza n'izarunywa. Umva nyine, gamazi watetse se ajya wasize utetse amazi. Yaketse, ndongera noza isafuriya nte, kandi andi atangiye gukama, uretse ubwo urukumva. Mu kidomoro gashizemo. Ashizemo yose yose. Ariko reka negereze uyu munsi bagenzi babuze. Nta Mwana, n'umwaro urabona. Habe n'agashishiri. Bana. Uzi ko nabuze n'imiba, naho ifuta ariko. Turaburaye, birarangiye bwa kangahe? Bwa gatanu. Hari ikigori cyanyuze hano kibyibushye, mbona cyicaye ku igare ryanjye, ngo naza ngikoreye ku mutwe ejo, none twazajya iki? Ubwo wari mubwira ati ko ndi kubona ubyibushe, aho si ufite amafaranga? Umva. Ukavuga ati ubu ngujije. Umva, nta kinginze ngo nyitware n'agashokoshi kacyo, ariko kimpembera kirangasha. Koze umusirimu yaguha ishakoshi, nawe wataye umutwe. Nose papa, tubigenze? Gusa cyabonye nsa nk'igisambo, yego mfite ibijyanye n'iki, ariko nandiye igisambo. Dore ngiki kiri kugutanga papa, nawe uje uriho akabanga, ibi bintu bibaho. Eh, hava. Ndeba inzara zitangiye Wowe gukora icyaha, kumutubuka. wowe gukora icyaha cyo kwica udusimba tw'Imana two tureka. Ngambwira tubikora ute? Ngo ugende uciyemo ayandi mazi. Kandi yayandi ubu ngubu ndasanga aketse. Oh, nta mu kidomo nta mazi arimo. Ujye kuvoma ayandi. Mukageza ubu nahuzuye, mbabarira. Ubu uyareba utongera gushiriza biriya bishyimbo, urabona nibyo gusa bihari, utongera kubikekesha. Ntuzi ubwo ngiye kongera ari amazi ayo ngiye kuyakura, kuko ndasanga yaketse, nongere noze isafuriya nshiremo aya. Eh, guca mwana, uzi ubwenge wozimuka. Ntacyo, nsubireyo. Eh. Papa, ntari bikaze Ko kuri telefone. N'ubu utaratanga amafaranga y'iyo mituweli koko? Mituwe. Mituweli muzima. Papa, natanze mituweli. Mituweli ntabwo ari amafaranga. Bitabonera. Ndatuma ndara. Ukuntu byagenze, umudugudu wanjye ugiye Mituweli kuba wanjye. wayashyizeho amafaranga 6000 byose ni menshi. Ukuntu igihe wambwiriye ngo amafaranga ya Ni mituweli. ngombwa natambara Ko umupira abantu babonye batari w'imbeho ngo ni ukugira ngo Umuyobozi amafaranga ya byagenze. mituweli. Byagenze bite rero? Mbwira. Byarabyutse mu gitondo, Ehe. mfata amafaranga, ndagenda ku murenge nyine ngiye gutanga mituweli. Ndi kubyumva. Ninjira imbere ya gitifu w'umurenge. Gitifu ndi kumubona. Aravuga ati genda ujye gutanga amafaranga hariya ku irembo. Ndagenda ngera ahandi ku irembo, ndeba hepfo no ruguru, mbura umuntu ndayaho ajya ku irembo. Nuse ku Ujya ku irembo, mafaranga irembo ku irembo ry'umurenge aho barayatangira. binjirira se? Niho yambwiye ngo ku irembo niho Aho binjirira ngo niho nuse batangira irembo, mituweli. irembo yakubwiye ni naho binjira cyangwa Nase ni umuntu ibiro? wasanze ngo Yarambwiye ngo yabuye. ngo ku irembo, ngo genda hariya ku irembo, aranyereka. Ku irembo se Aho akweretse Anyeretse zijya urahazi. nzu ziri Ubwo impande yo niba ku ubwo se iyo irembo. bakubwira mu gikari bari wari kujya mu gikari koko? Ih, none se wasuzuguye umuyobozi? Ako Ako muri nawe- wagiye ku murenge usize gitifu Nawe ugiye. nawe Ubwo njyewe ubwiye. nyine nageze ku Njyewe irembo. umusaza niko akunda abasaza bigiraga abantu bawe. Abasaza nageze ku barenze irembo, ngo ngira ngo- ntibarashaje, ngo- bazi ibintu ngo byinshi. arandeba Dore. kuvuga ngo nayajya ngo azayijyanira Njye ku nageze murenge. ku irembo ngira ngo Ubu tugiye ndahasanga kongera umuntu dushaka. uri kuyafata. None se kutahamusanze byagenze Nyine gute? naramubuze, ndavuga ni ubwo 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 arahansanga. bwanyumvira ubucucu so uvuga ngo nzayajya Njye nafashe ukanga kuyama ngo uzayajyanira ku murenge Mbese ku irembo nta muntu Yeguye wahasanze. utwatsi nyashyiraho, ndavuga ubwo arayasangaho. Utwatsi None ari uwo wowe muntu- wabirota, dore ngibi ibyatsi ikuramo amafaranga. Bakubwiye ku irembo, ujya ku irembo koko ushaka ureba utwatsi ko bakubwiye ngo urebe umuntu yahase, bakubwiye ngo urebe Turajya ko ibyatsi yashyire. twaburaye Kandi nari icyumweru nimubuze, kugira kandi nari tuyabone, mfite noneho izindi turaburara business ngiyemo. amezi angahe? Nuse iyo 6000. bakubwira ngo jya mu gikari koko wari urajya mu gikari koko, ugasanga ukagenda ukayasiga mu gikari. Noneho gitifu Kuriya umurenge ni yakubwiye ibintu ukamusuzugura. Uzi ko usha usaziye Nose mu ubusa. gihe ufite ubumenyi bwawe mu Urumva so? mutwe. Urumva so? Papa, nyine nakundi. Narebye mu bantu batanze mituweli nsanga ntabwo urimo, Ubundi ari kandi byo n'ubundi warambwiye ngo urajya bijya ngo urayijyanira gufundisha, ku murenge. Narebe ndasubira ku irembo ndebe ko ndayabonaho. Urayabona? Ureba imvura imisigaye iragwa, reba. Reba, iki ubu si iyi imvura imajije kugwa, iyi imvura imajije kugwa noneho. Mwihorere. Uzi ngo yaba hariho ni uzi ngo wayahasanga kuri amafaranga. Narayatwikiye. Warayatwikiye. Nta kintu. Washizeho ishashi se? Narayatwikiye. Ibyo byatsi washizeho ni inzu wari wubakiyeho. Aga nta gihe kinini gishize. Ibyo byatsi ni Aho banki. mbikoreye nta gihe kinini gishize, ni umwaka umwe ushize. Uri Ni umwaka umwe igicucu. ushize. Ngayibaze. Warambwiye ngo nshobora kuyajya, numva Ubu ngubu uri kunyonga numva se, usa papa, nkaho uri bari umusaza kuguca. ukerebutse naho Ubu bari yingegeramo. kukwishura. Umusaza iyo ubusura karindwi. Wowe ndagutinyaga none se Ibisaza. ko wanyuze iwacu ibidotoki biri ku mbuga, uri umuyobozi ukabijana? Ariko Kandi uri dore umuyobozi. muze aze muze ibidodoki. Akajya. Biriya bidodoki ko nari bishyiriye ingurube nari Naje ngiye ku kubirya. murenge. Eh? Ntuzi ibyo bintu bibaho. Ubiyaga ku isahane. Ibidodoki. Ako mana yanjye, si musaza. Ibidodoki byacu urabijana, turabura twe tujya kurya ibidodoki Nose n'amazi. igihe nayo tuzi ko nta bantu bajyaga ibidodoki, ariko ari iby'amatungo. Ama Ibidodoki se? Baba baragufunze. Uyu ni igitifu cyangwa ni igiturage kinini cyo muri Kongomani? Ese ngo njye ndi umukongomani? Akadonozo, wari umuyobozi, uri umukongomani. Nose wari njye kandi umuyobozi nkubwire, umugwa. ba witonze, ibidodoki bijyaga ibidodoki. Ntabwo nari nzi ko ibidodoki Kwa ibidodoki kubageza ni ikidodoki n'amazi. Mbabarira, mbabarira, ibidodoki umva urabyishura. Ewe. Urabyishura, tuza. Oya da. Wewe Njye urabyishura. biriya nari nzi ko mbishyiriye amatungo, ntabwo nari Utagira nzi ngo ko uracyari no mwabizi. ku buyobozi, ubu warangije kuvaho. Reka ngire Gira ijambo ryanjye umudugudu mutubwira kuko wavuyeho watowe na byarangiye. perezida. Perezida. Njye ni Perezida- perezida wambwiye ati Ushyigikira "Twemere." ngo Umudugudu nawe ubugiragamo. Oya, wewe ubugiragamo uruhare. Perezida ashigikire ngo tujye Mbese ibidodoki n'amazi, reba wowe nawe ubishire. reba umuyobozi utarize Uri n'ikiburamwaka. Ariko muzehe, amashuri nize Wewe urabazi. urahavuye, birarangiye, birarangiye. Ariko Wewe muzehe, Amashuri wize umva muzehe Ntabwo w'ubucucu. tukagera ku murenge, tugataha. Iyo uje ngo ngukorere nyete ubona ntari Amashuri kuyikora. wize ndayazi, harimo iryo kwiba, ryo guca avoka z'abandi. Ko ni agasuzuguro Amashuri nanone. ndayazi, wibye ntabwo ari menshi. Eh? No sinakuru twajya ku murenge, uyu tukamukuzaho tukamwandikira ko ari mayinazi wari wantunga. Kanjye gushaka abandi bantu, kanjye gushaka abandi bantu, kanjye gushaka abandi bantu ariko ubwo bucucu, ejo umunsi Nta w'ejo bucucu, ntabwo we nzagaruka bidodoki wajyanye. nkakubaza amafaranga ya mituweli ukayabura muzehe. Njye nawe ayo Sinzi ibyari muri tubura ukwezi. Ubwo buhangange wari wigize ngo ugiye kuyajyana ku murenge. Itandatu. Iki gisaza ngo Aho usanga kirambika nagiye ngo kuri ku sitade irembo. ukamira ikirigare. Ku irembo nta n'urusoni. Usanga nagiye kuri Genda sitade neza ukamira ubwo wowe ikirigare. warangije Genda neza. kuvaho. Umva, kanjye gushaka abandi nishyuza mituweli ariko Mbega uretse- igisambo we. Ubishyuza ariko wavu ibidodoki. Oh, uri umuyobozi, iga data, uri umuyobozi mwa.